Twongere haleluya, twongere haleluya, oh haleluya! Imana ibahe umugisha. Amazina ni Gihozo Josiane, guturuka i Kigali. Ndi umubyeyi, mfite abana batandatu, nashatswe n'umugabo umwe, mbarizwa i Gikondo kuri ADEPR, niho nsengera. Yesu naduhana umugisha mu izina rya Yesu Kirisito. Reka dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cya Yosuwa, igitabo cya Yosuwa ibice 15, duhere ku murongo wa 13 turageza ku murongo wa 20. Ni igitabo cya Yosuwa, ibice ni 15, umurongo waho wa 13 turageza ku murongo waho wa 20. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Dusome, haravuga ngo: "Nuko Karebu mwene Yefuni, Yosuwa amuha gakondo muri bene Yuda nk'uko Uwiteka yamutegetse, amuha i Kiriyataruba." Aruba uwo ni we se wa Naki. Niho hitwa Heruboni. Maze Karebu yirukanamo bene Anaki batatu, ari bo aba: Shishayi na Ahamani na Tarumaniya, bene Anaki. Nuko avayo atera i Debira. Debira kera hitwaga Ikiriyasefira. Karebu aravuga ati: "Umuntu uzatera Ikiriyatesefira akahanesha, nzamushyingira umukobwa wanjye Akisa." Otiniyeli mwene Kenazi, murumuna wa Karebu, niwe wahahinduye, maze Karebu aramushyingira. Nuko wa mukobwa agitaha kwa Otiniyeli, aramuhendahenda ngo asabe se igikingi. Ava ku ndogobe ye. Karebu aramubaza ati: "Urashaka iki?" Uwo mukobwa aramusubiza ati: "Ungiriye ubuntu, dore wampaye igikingi Kusi, mbese ntiwampa n'amasoko y'amazi?" Nuko amuha ayo masoko yo haruguru n'ayo hepfo. Iyo niyo gakondo y'umuryango w'Abayuda nk'uko amazu yabo ari. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe. Nimunkundira muranyikiriza amen. Imana ibahe umugisha. Nifuza ko twasangira ijambo ry'Imana, kandi mu ijambo mba numva njye namwe twasangira. Bibiliya iravuga ngo umwigisha n'uwigishwa bagabane. Mba numva nabaha 50 namwe mukampa 50. Bivuga ngo iyo utanyikirije uba undiriye mu mibare. Wakabaye umpa 50 nanjye nkaguha 50, tugahuriza mu 100. Imana ibahe umugisha abikirije amen. Ndashimira Imana yandinze mu rugendo kuva i Kigali kugera inaha Nairobi. Ndashimira Imana yamfashije mu nzira. Ndashimira umuntu wandaritse, ndashimira umuryango uncumbikiye, ndashimira abantu bagize uruhare kugira ngo muntumire mungeze aha, ndashimira abayobozi banyakiriye, ndashimira mwese twicaranye aha. Imana y'amahoro nibaha umugisha. Mfite ishimwe mu mutima wanjye, ndashimira Imana ko ndi amahoro. Shaka ko tuganira kuri aya magambo, tukayaha umutwe uvuga ngo: "Imana igufukurira andi masoko." Imana ifukura andi masoko ku buzima bwawe, Imana yongereho andi masoko, kandi ubyakiriye bimubere bityo. Imana ishimwe. Turi mu kagoroba keza gafite ikirere cy'ubuhanuzi. Umuntu nahagarara hano, icyo yatuye ujya ucyakira, aba yasengewe, kandi ntabwo ari ugupfa kuhahagarara, biba byanyuze muri process bigahingukira ahangaha. Urumva rero ntibiba byoroshye. Amen. Abantu bagira urukundo rukunda abantu b'Imana, Imana ibaha umugisha. Uyu mugabo witwa Karebu, ndashaka ko dusenga Imana tumuganiriyeho, we na Yosuwa. Uyu mugabo ni umwe muri ba bagabo 12, bagabo 12 Imana ivuga ko cyagiye Mose yababwiye, babagirira icyizere, barabatuma ngo bajye gutata igihugu. Baragenda, bagezeyo batatu ari 12, ariko imirebere yabo n'imyumvire yabo yari itandukanye. Bisobanuye yuko uko wumva ibintu sinabikurenganyiriza, birashoboka ko ariko imirebere yawe n'imyumvire yawe ariko iteye. Ngo batahe, batahana amakuru. 10 muri bo batahana incamugongo, makuru bita incamugongo. Hari abantu bazi gutanga amakuru y'incamugongo, ugasanga nicyo yavukiye, ugasanga inkuru ze gusa ni inkuru zica umugongo gusa. Ariko Imana iturinde inkuru z'incamugongo, Imana iturinde abantu batanga amakuru y'incamugongo. Dukeneye n'andi makuru ahumuriza imitima. Aleluya! Dukeneye andi makuru atwemeza ko Imana iriho. Dukeneye andi makuru avuga ibintu bijyanye n'ibyo twifuza aho kujya. Imana ishimwe. Ngo bazana amakuru, ariko ngo habamo babiri. Kandi kizakwemeza ko amakuru y'incamugongo aba afite abahamya b'abahanga, iteka abanza mu kibuga. Ntabwo nyumvishe neza, kambibwire bano: amakuru y'incamugongo, ikizakwemeza ukuntu aba ari hatari, iteka niyo abanza mu kibuga, abanza mu kibuga. Ayandi y'ukuri aba arimo aza gahoro gahoro. Haleluya! Nta kibazo dufite ku ncamugongo, twizeye ko nyuma hari andi makuru. Ariko abantu bafite andi makuru, mugire gutya, tera haleluya! Imana ishimwe. Amakuru y'incamugongo iteka azana imbaraga zidasanzwe, azana ibikabyo, azana ibintu byinshi, akaza yihuta, akabanza mu kibuga, ku buryo ushobora kugira ngo inyuma nta yandi makuru asigayeyo. Ariko nje kukubwira amakuru: hari andi makuru ari inyuma yayo yumvise, hari andi makuru ari inyuma yayo wabonye, hari andi makuru ari inyuma y'ibyo wavuzwe, hari andi makuru ari inyuma y'ibyo warose. Haleluya! Hari andi makuru. Hastibone fola. Mana igufashe rata. Nyuma yo gutsindwa ikizami hari andi makuru, nyuma y'uko utabyaye hari andi makuru rata, nyuma ya biriya uri kubona bitagenda hari andi makuru. Hari andi makuru. Mana ishimwe. Mugabo wa mbere aravuga ati: "Twabonye abantu ari barebare." Uwa kabiri ati: "Caranye atange, nanjye hari ayo nabonye." Si noneho twari tumeze nk'inzige. Uwa gatatu ati: "Cara we, hari icyo mutavuze. Twe twirebaga tukabona turapfuye." Abantu bose bifata impungenge, baravuga bati: "Wenda uwa kane ari buduhumurize." Uwa kane araza ati: "Kambabwire n'ikindi, twebwe iyo tubareba natwe twireba, turabona kiriya gihugu tutakijyamo, ntabwo byashoboka." Uwa gatanu ati: "Buretse, muri kubivuga nabi." Mbega amakuru y'incamugongo! Mbega amakuru wumvise! Mbega amakuru twumvise! Ariko inyuma y'ayo makuru hari andi makuru. Dore ukuntu bandeba, wagira ngo ntabwo babatije mu mazi menshi. Hareruya! Twagira ngo mwese ni ku gahanga. Hari andi makuru. Gira gutya, arahari, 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 arahari. Imana ishimwe. Ndafashijwe gihozo. Icyiza cyanjye rero singorana, njye sinjya nkenera ko wowe ufashwa, nanjye sinorohewe. Nagutegereza se twararanye nzi ibyawe? Nanjye ndirwanaho, ndirwanaho. Ngo utegereze si ibyawe, ndabizi, nanjye mba ndimo nirwana. Aleluya! Hari andi makuru, hari andi makuru. Ikintu gikenewe ni amakuru. Ayo wumvishe mabi yatesha agaciro, wongere utuze gatoya. Jambo ryarambwiye ngo mwituze no mu byiringiro harimo igisubizo, mwituze no mu byiringiro harimo igisubizo. Mana ishimwe. Wa gatandatu aravuga, wa karindwi arababwira ati: "Njye ntacyo navuga uretse kurira, numiwe, nabonye abagabo ntarabona. Yemwe abakecuru bari muri twe n'abasaza, aho kugira ngo mujye gupfira hari." Uwa munani ati: "Rekera aho ngaho, arandi nazanye." Uwa cyenda aravuga, n'uwa 10 aravuga. Bibiliya iravuga ngo hasigara babiri, nabo babaha mikoro. Ariko Mana, ariko Mana, haleluya! Shimiye Imana igira ukuri. Mwigisha wa mbere anyingije mu kindi kirere. Sobanukiwe ko kubona Imana égale kwisobanukirwa. Kubona Imana gusa, ariko Mana we, nicyo numvishe, kubona Imana. Ubundi ikintu kibuze ni ukubona Imana. Kubona Imana ukiyireba égale kwireba ukimenya. Hari ibindi se? Ni ibyo ngibyo. Rero nyuma yo kubona Imana ukimenya égale andi makuru. Hari andi makuru atandukanye n'ayo wahagurukanye, hari andi makuru atandukanye n'ayo umaranye imyaka myinshi aha, hari andi makuru atandukanye n'ayo umaze igihe wumva. Imana ishimwe. Wa 11 arahaguruka, abantu bose bifashe impungenge, ababyeyi bifashe mu mugongo, abagabo bose bifashe ku munwa, baravuga bati: "Mbega igihugu, mbega ibintu bitubayeho! Ubuse twagiye gutata ibiki? Twajyaga kugira gute?" Abandi batari ko nibyo byari ngombwa ko tujya gutata, kuko iyo tuhiroha tutabanje kumenya amakuru tuba twarapfuye. Abantu bose bumiwe. Hahaguruka umugabo umwe, haravuga ngo: "Mureke mbabwire amakuru." Kareba aravuga ati: "Ibyo bagabo bene data bavuze nibyo, ariko munyumve neza." Ego niza ugutwi gatoya. Aravuga ngo: "Niba Uwiteka twishimira, niba Uwiteka twishimira, niba kitureba akatwizera, niba kitureba akatugirira icyizere, niba Uwiteka kiri muri twebwe, niba hari amagambo akitubwira, haleluya, niba tugisenga ikatwumva, hey! Niba tukiyizera igakora imirimo muri twe, niba tubona turwaza bagakira, niba tubona iturindiye mu gihugu kitari icy'iwacu, niba tubona itugaburira bikemera, niba igitanga urubyaro bigakunda, niba igishingira abakobwa bagashingirwa, niba Uwiteka twishimira, haleluya." Uwa 12 aramubwira ati: "Rekera aho ngaho, agasigaye nkavuge." Ati: "Gerezaho, gerezaho, geza aho ngaho kutwishimira, mvuge n'akandi." Aramubwira ngo: "Uwiteka natwishimira nk'uko mwene data bivuze, nta nubwo bizagombera ko tubarya nk'imyumbati, si ngombwa ko tubarya nk'ibishyimbo, ahubwo tuzabarya nk'imitsima, tuzajya dukata niturangiza dukoze." Haleluya! Niba hari ikintu kiryoha kurika ni ubugari. Ikintu kiryoha kurika, ikintu ushobora kurya kitakugoye, ikintu ushobora kurya kitakuvunnye, niyo waba usinziriye wabwohereza bukamanuka, ntabwo busaba ibintu ariko niba hari ikintu cyoroshye kukirya kitagusaba guhekenya, waba urwaye amenyo, turabakangurira abatarya ubugari, waba urwaye amenyo, ni itangazo ndi gutanga, waba urwaye mu kanwa, waba urwaye mu muhogo, waba ubona bitari kwemera, dore umuti: kata ubugari gusa ukoze mu isosi, ntabwo wirirwa uvunika, nugeze aha birimanura. Yes, dushyiramo n'icyongereza. Yes, niba Uwiteka twishyuye, ariko Mana ndagushimiye, urugero rworoshye gusa, niba Uwiteka twishimira, we wikangwa n'amajwi, witega ubwoba n'amatangazo, wibara imyaka yihorere, niba Uwiteka kwishimira, biraterwa n'isosi. Ngo batanga amakuru. Nta n'ikibakingira bagira. Umbaye kuri Uwiteka guha inka, hareruya. Reka mbabwire, ariko ma arababwira ngo: "Nabitegereje, sinarebeye inyuma, ninjiye no mu mibereho, nasanze nta sezerano bagira, ntibigeze bavugana n'Imana kuva bavuka, nta n'umwe wigeze abatizwa mu mazi menshi, bose namenye ibyabo." Ntago naje gusa, nasomye n'amafishi sanga amazina yabo ntago yigeze aturuka ruguru iriya. Mbega nta kintu kibakingira bagira. Abisiraheli bongera kumva ihumure. Aba bagabo nibo navugagaho. Hareruya! Bibiliya iravuga ngo nuko byasoje aribo bagiye mu gihugu, binjira Kanani ari babiri. Ngo bagereyo rero, Karebu niwe waje nyuma kuko Yosuwa yabanjeyo. Uko Imana yari yabugennye, Imana imuha gakondo. Nyuma y'aho Karebu azamusanga. Twasomye amagambo avuga ngo Karebu rero yari ageze kuri Yosuwa, asanga yarabonye gakondo. Hari ukuntu umuntu agera iyo akirengagiza ko mwiganye, akirengagiza ko mwari muziranye. Yosuwa araza yigaragura imbere ya Karebu. Karebu akamubwira ati: "Ko mba nundeba ntumenye, ntacyo wibuka?" Undi ati: "Habe na mbada." Muri bande? Muturutse he? Undi ati: "Wibuke iby'Imana yatubwiriye i Kadeshi, ibintu Imana yatubwiriye iyo tukiri iriya." Hari igihe Imana ikurindira mu isezerano so Imana yamuhaye. Ntabwo banyumvise Mana. Hari igihe Imana ikurindira mu isezerano papa wawe na mama wawe basengeyemo iyo, Imana ikarikurikirana. Areruya! Kandi aramubwira: "Tutanyirengagiza, wibuke amagambo Imana yatubwiriye i Kadeshi y'i Baruneya." Umugabo atangira kwibuka, aramubwira ati: "None nagira ngo usohoze ibyo umwami wacu yatuvuzeho." Aramubwira ati: "Ntacyo bitwaye, asigaranye ahantu, erekeza hariya, genda witorere hariya Ikiriyati-Aruba, wicareyo, nta kibazo." Karebu ntabwo yari guhakana, byari ngombwa ko yakira icyo Imana imuhaye. Ngo aragenda ajyayo, agereyo asanga se w'Abanaki niho aba, na sekuru n'ibisekuruza, imizi yose ishingiye mu butaka. Ngo biramucanga, atangira kurwana. Reka mbahe amakuru yizewe: ikintu cyose uzabona ukabona nta ntambara irimo, ntabwo kivuye ku Mana. Imana ntitanga inyoroshyo, ahubwo Imana itanga ibikomeye kugira ngo uzavemo ukomeye. Imana ntabwo itanga inyoroshyo ngo inyorohereze, ngo Uwiteka ngo yashyizemo imiyaga. Imiyaga ni abantu bayishyiramo. Ibintu byose uzi by'agaciro biva mu ntambara. Umunyamaboko wese ararwanywa, umuntu w'umunyamugisha ararwanywa. Uko niko byanzuwe, niko bimeze. Nimba ubona bakigukomera amashyi, nturagerayo. Aho uragera nushaka witoza igisirikare. Bibiliya yambwiye ijambo rikomeye rintera ubwira, avuga ngo umuntu ucyambaye umwambaro w'intambara ngo atabare, ye kwihata nk'uwikuramo atabarutse. Bisobanuye ngo turacyafunga amarase, turacyambara imikandara, turacyashyizemo ingofero, turacyafite inkota, urugamba turacyarurimo, n'inaha muracyarurimo. Ngo atangirana n'intambara, ararwana ngo kugeza ku rwego biriya tubwiye ngo yicamo batatu. Ngo agize ngo kwica batatu byari byoroshye, ararwana. Hari ahantu yageze aravuga ngo: "Imbaraga zanjye nari mfite kera nkiri umusore, Imana ikivugana nanjye, n'uyu munsi Imana iracyari kumwe nanjye." Arwana intambara ngo ariko agere hagati abona ntibiri gukunda, ngo afate umwanzuro wo gutanga itangazo. Ajya mu mudugudu, azenguruka igihugu, aravuga ngo: "Ninde muntu wabasha kundwanyiriza Abanaki basigaye akabanyicira, hanyuma nkazamuhemba umukobwa wanjye Akisa? Ninde muntu ushoboye?" Ajya mu gitaramo, aravuga ati: "Nubwo mwataramye, ninde wakwishora mu rugamba akandwanyiriza Abanaki bari inyuma yanjye?" Wahingukamo umuhungu witwa Otiniyeli, aravuga ati: "Nabarwanya." Ngo yari murumuna we, atitaye ku bivandimwe, aramubwira ati: "Ngaho genda urwane nabo, nutsinda nzagushingira uyu mukobwa." Ngo aragenda arwana nabo, aratsinda. Ndashaka ko tugera ku ntego y'amagambo. Navuze ngo Imana yongere ifukure amasoko ku buzima bwawe. Nyamara Imana yongere ifukure amasoko mu rugendo urimo. Imana yongere ifukure amasoko. Ukeneye impamba y'amazi, ukeneye impamba y'igihe kirekire, ukeneye impamba izakumara inyota, ukeneye impamba. Ngo amare kumushyingira, amuhemba ibihembo yari yemeye kumuha. Arangije kumuhemba, Otiniyeli ngo agera mu rugo. Karebu, kubera yari imfura, yari umuntu mwiza, aravuga ngo: "Ntabwo nguha umukobwa gusa, n'ubundi uyu mukobwa mu mutungo wanjye cyangwa mu muryango wanjye yari afitemo umugabane. Niyo mpamvu nubwo mugushingiye, ndashyiraho n'igikingi, ndashyiraho n'igikingi, ndashyiraho n'igikingi." Imana ishimwe kuko itaduhaye umwana wayo gusa, ahubwo yaduhaye n'Umwuka Wera. Ago wabyumva, ariko Data wa twese nahabwa icyubahiro. Ngo amuhana n'igikingi. Ngo bagere mu rugo, Otiniyeli nk'umunyabwenge arareba, abona nubwo bameze neza hari icyo babura. Aravuga ati: "Turabura ibintu bitatu, kandi ibintu tubura ni iby'ingenzi." Aramubwira ati: "None mukobwa, mugore wanjye nkunda, ko mbizi ko washatswe, nagushatse mu muryango w'abantu bakomeye, wagiye kwa kaso akaduha n'amasoko? Wagiye kwa kaso akaduha n'amasoko? Ubu iri joro twaje kwa papa, iri joro twaje kwa Data wa twese, iri joro twaje kwa bosi w'ababosi, iri joro twaje imbere y'Imana igira ikirema ikagikomeza." Imana iguha imbaraga zo gusaba neza. Aramubwira ati: "Wamusabye n'amasoko?" Aramubwira ati: "Kangende." Ngo nuko Kareba ari ku ndogobe, abona umukobwa we yamwitambitse, ngo yururuka indogobe. Aramubaza ati: "Ni ibiki, mukobwa wanjye?" Aramubwira ati: "Papa, ko waduhaye igikingi?" Igikingi nicyo cyari gihenze, igikingi cyari gifite agaciro, igikingi nicyo cyari gikomeye. Kwakira ubugingo, kwakira Kirisito nk'Umwami n'Umukiza, kubabarirwa ibyaha, nibyo byari bikomeye. Yo kubabarirwa, imbabazi nizo zari zikomeye ku Mana. Aramubwira ngo: "Ko waduhaye igikingi, Mana, niko papa, ntabwo waduha n'amasoko?" Papa we ngo agiye kumuha. Uyu mubyeyi ni umubyeyi. Imana, ndashima Imana ko Imana ari umubyeyi. Aravuga ngo: "Ntabwo mbaha amasoko gusa, ahubwo ndabaha amasoko yo haruguru n'ayo hepfo. Ayo haruguru n'ayo hepfo. Ayo haruguru nasiba, ayo hepfo yemere. Ayo hepfo niyanga, ayo haruguru akunde." Aravuga ngo: "Ndabaha amasoko kugira ngo mujye muvoma, mubashe kunywa amazi ahagije." Tugiye gusenga iguha amasoko. Shaka kuvuga ku masoko gusa, ntabwo nagendere kuvuga ku gikingi. Igikingi uracyemerewe, waba usengera aha cyangwa utahasengera. Icyo wemerewe ni igikingi. Upfa kwemera Kirisito nk'Umwami n'Umukiza, ukamwizera, ukamushyira mu bugingo bwawe, tayari uba wahawe igikingi, uba wahawe aderese, uba wahawe umurongo. Igisigaye rero kiroroshye kuruta igikingi. Ngiye kuvuga ku masoko. Uyu mugabo Otiniyeli atuma uyu mukobwa amasoko, yashakaga wenda isoko imwe. Akenshi iyo dusenga, dusaba Imana ngo itworohereze muri ubu buzima bw'inaha ngaha. Iyi niyo soko y'inaha. Isoko yo hepfo yasobanuraga ubuzima busanzwe, isobanura kubona akazi, isobanura ibyo kurya tukiri mu isi, isobanura ubuzima buzima. Isoko yo hasi isobanura kwemerwa. Isoko yo hasi isobanura gukora bikemera. Isoko yo hasi isobanura gusunika dosiye ikagenda. Isoko yo hasi, iyo Imana yayiguhaye, urategeka. Isoko yo hasi. Ariko uyu mukobwa agiye gusaba, papa wamusaba isoko, aramubwira ngo: "Ntabwo ndi buguhe iyo hasi gusa, ahubwo ndaguha n'isoko yo hejuru." Iyi soko yo hejuru ni iyihe? Ngenda ndashaka ko dusengera muri iri jambo, Imana ikabaha amasoko yo hejuru. Imana iguha amasoko yo hejuru. Aya masoko ni iyerekwa rishya, aya masoko ni inzozi nanone, aya masoko ni ijambo, aya masoko ni ugusobanukirwa iby'umwuka. Hari abantu bakunda iby'inaha, ariko ibya hano hejuru ntibabisobanukirwe. Imana igukingurira isoko, Imana igarure imiyoboro yawe n'Imana, Imana igarure connexion yawe n'ijuru, Imana igarure kongera guhimbaza bikorana n'ijuru, Imana igarure amasoko, ubuzima bwawe buzemo amasoko yo hejuru, umuryango wawe mugire isoko yo hejuru, mugire aho mubariza Imana, mugire aho muganira n'Imana, mugire aho muturira Imana, mugire aho mutambira Imana. Umuryango wawe Imana iwuhe isoko yo hejuru. Wabona akazi, washaka, washakwa, wabyara, waheka, wamenyekana, ariko ugasanga ugarukira inaha gusa, hejuru aha nta connexion ugirayo. Ngusabiye connexion. Iyi connexion uyifite ikorera muri Kenya, igakorera mu Rwanda, igakorera muri Amerika, igakorera muri Canada. Iyi connexion yo hejuru ntabwo ijya iziba. Iyi connexion uyifite, waryama mu ndege irakora, waryama mu gitanda irakora, waryama kwa muganga irakora. Haleluya! Iyo uyifite ahantu hose uri, connexion irakora. Ibimeze nk'ama navuga gute, za modoka z'inaha nabonye muhamagara mukajya ngo kuri gogo, ngo yini ngo naruba kimwe na soba Uber. Iyo uri guhamagara Uber ihita umenya aho ihagaze. Ako kantu nakamenye ndi inaha, ariko mana inaha mufite ibiryo uzi uko urya ugahita werekwa gutya neza ukabona. Noneho uhamagara umuntu akakurangira ahantu, ujya kuri Uber ugahita umenya imodoka ushaka ahantu ihagaze, bakaguha nimero zayo, ifoto y'umuntu uyitwaye. Iyo ufite connexion y'ijuru uba ufite ikirere, niyo wajya mu ikanevu, niyo warara mu gihuru, niyo warara hehe, aho ugiye hose umenya aho uhagaze. Ijuru risobanukirwa ngo araha akase hano. Aleluya! Kuko iyo ruba niba ari Uber, nahoze maze mugenzi wanjye ayiteze, hajya mubazana, ariko se uri sérieux uri kuyibona? Ati dore ngiyi. Ngo iminota yego, Imana iguhe umugisha. Noneho ngiyi iri gukata, akavuga ngo dore iri gukata hano. Iyo ufite iyi connexion yo hejuru, tugiye gusenga Imana, Imana igarure connexion, Imana igarure connexion, Imana igarure connexion, ijuru rigarure connexion. Haleluya! Imana igarure connexion. Nimba dosiye yawe iri gukata, bakumenyeshe bati irabura iminota, irabura ibiri, uyikurikirana n'intuza. Haleluya! Dore nimero ze. Haleluya! Rero ku buryo ushobora no guhindura, namubajije ese ubishatse wahindura ugashaka indi? Ushatse uyu mushoferi nubwo wari umubonye, ushatse wamureka ugashaka undi? Arambwira ngo yego. Aha niba umuntu ariwe ufite dosiye yanjye akaba ari kuyizengurutsa buhoro, iyo ufite connexion y'ijuru umukura kuri dosiye ugashyira undi. Iyo ufite connexion petafoshima, Mana imbabare mu byo. Haleluya, haleluya! Connexion ikwemerera gufata undi, ukavuga ati uyu si tujyana. Ejo naramubajije tugiye hano, uyu ugiye kudutwara yitwa nde? Numva avuze izina ntasobanukiwe, ubanza ari irinyakenya. Ndongera ndamubaza nta wundi, ati hari undi nawe witwa Samuel. Napu nizana Samuel, uwo ni umuhanuzi, niza uwamuhagarike. Yambwiye ngo niba babigira bate, iyo umuhagaritse ubukoze iki? Ubukaserinzi, urakaseringa uwo nguwo, icyo kizina ntago nyizi, zana Samuel. Haleluya! Bisobanuye ako Mana, Imana ifashe mu byumve neza. Kintu mubura ni connexion gusa. Iyi Uri guhimbaza hano utamba, igahita ikubwira ati: "Nimugoroba nturye."